Chagihe nako kanya my friend isikira muntu uguri hanze ntabwo nzi uri mu biki. Twatangiye filime tayari. Bakise Amira tangira hangara barasana. My friend izi ntabwo turagera ku izina ryako. Ntabwo nzi bantu muri hanze muri mu biki. Bahise ngo iki Amira nimucikwe rero. Nagaramina bamina mwese mwihangane ntabwo mvuze mwimvuze ra. Ntabwo ari na Amira. Abateguye ngabo DJ urimo urafata amajwi cyangwa fata amajwi ntangire mbahe ababyeyi babo batuke bibureye. Dore nubundi bampaye urusenda. Turatangiye mugenzi. Ndetse film Below State nabateguye cyane. Amagambo ni menshi my friends. Ndasoma uko nshoboye. Abateguye bande katurebe sasa. Star Road nabateguye cyane. Star Road nanjye nyirijwi ryanjye akonje ntabwo nagaragara hangaha. Hano hagaragara bacitse amazi. Dutangira mu mwaka w'ibihumbi 2020 uniwo mwaka u Rwanda rwose ruhanze amaso ngo niwo mwaka abanyarwanda bose urumva bazaba barateye imbere ndetse no muri Kigali azaba ari inyanja. Ibyo ni byahanuwe mbahanuriyeho gake ko nanjye ndi cyahishwe ntabwo ndahanurwa. Cyangwa sa ku ruhande hari ahari habaye operation tangira barasana. Ntabwo byagenze biti ba filime sasa. Urabizi byanga byakunda muri kintu kigira inkomoko. Namasaha y'ijoro mu muki. Bantu sirimo kurasana. 老大让你办的事情，我替你办。 Akazi kawe nakagukorera musenzi we. Emagamba afugwa. Faya aramurasa. Nari wapfuye bati akazi ke barakamukorera. Sasa barakwereka bagusubije nyuma gatoya ko byagenze ajya kwicwa. Tangirira ku ruhande hari wazaga nuko yambaye ndetse yabyambariye n'amasaha mu gitondo cya kare rwose. Nyogosho niyo mugi hagati mu Kongo. Nababwiye turi hehe Hongo Kongo benshi mumenyere ko sobana filime za hehe muri Seoul Soro muri Korea umunsi nahakatiye. Sego sa ku ruhande hari abazaga muri buwate imwe n'abapolisi n'amasaha y'ijoro. Abapolisi bari mu kazi kabo ndetse hari n'abandi tubonye binjira. Sasa urabizi hanze i Burayi nako mu bihugu byateye imbere hari buwate ujyamo hanze bona ari kumanywa gusaba kwinjira nane muri buwate ugasanga burije hari n'abazi ko barayemo kandi ahubwo biriwemo. Sego sa ku ruhande ngeze arabinjiye gusa binjiye bameze ngo ngeze bari muri mission. 我搞了那么多年科技研究，我还不知道吗？我 superb。 ndetse rwose ndani harimo rwose ameze umunyasiyansi umeze nk'afite mu ko yacuruza ari mu cyamunara harabahaje. OK， 来人了。 ko bakaje binjiye ku ruhande ba filime sasa. Twabonye ari abarimo kwakira raporo mu kwemeza nsanga ndani ba filime bitonze mugenzi. Urabizi kwitonda kwawe niko kunka kwawe wahubuka ugahomba. Waje wa mugabo twatangiye filime ari mararaswa yaje ku ruhande. Ndetse anga byo yatanze angaha hari abavuze ngo aramukorera akazi ke. Ntabwo nzi gute umuntu akorera akazi ke. Faya yawe Ivarisi hakuna nabarasa hapo ngo polisi yahageze. Ari polisi yahinji ndani ya kabari masasu masaha y'ijoro harabarasanye. Filime urabizi bahize umwaka kuba karasanye bajya hanze amasasu atajya kuryana hanze. Hari byahungishijwe n'aba munyasiyansi hari mu scientist. Amira itonde abandi bavayo mu mujyi ko bamwe yihangu abantu bose bareba hari Ivarisi yibwe. Amira ntibabacike hari Ivarisi yibwe mugeze mu mabanga ya leta. Faya ibwe ni byihebe iyo Ivarisi ntibacike filime itangiye tuyitangiye ko bwanga polisi kazo musa Amira izina rya filime Amira cyangwa Amira. Ivarisi yaribwe abandi barasigara. Faya masasu bamwe yihangu ntabwo Ivarisi irimo iki usanga hari polisi afashe n'imboye kiri muri awe hasi. Faya mu rutugu kugira ngo ameze ko byose bishoboka. Nasimbuna n'umukobwa amaze kwasimbunda amwamwe na polisi undi barashe ku rutugu ko garakurikira bafande baranga mu kacira Paul nambara sasa nambara yimbundiranga
ndaguhasha ndaguha tu ndaguha mugabo aranganuganye nziza raka nimbanye nziza yagukiniye defo na blast yaje muraka kobwa namushituye sasa umugabo banza isura ye myiza atari isura ye yaramushituye isura ye irabambuka bivuze ngo yambaye iki isura y'undi muntu yambaye urundi ruhu barikanze arangije atamuheje mu gisasu mu kirere aha ugira ngo ntago muri mu nyungu bakise Amira dutangiye hari ibyibwe bya government Michael Hwani nabateguye cyane mugenzi turatangiye mugenzi ndetse hari amabanga ya leta yibwe ntabwo nzi ni mabanga bwoko ki ajyanywe n'abantu batazwi ni bandi bo bari baje amasura yabo bayahinduye Suli executive producer naho coordinator abakinnyi b'ingezi nyinshi bateguye benshi cyane urabizi filime kujya aha ngaha abateguye bari benshi Ambarozi Hwi na Patrice Hwi bateguye bakajemo cyane abakinnyi ni nyinshi amazina yo ngayo namwe muzi gusoma utazi gusoma amwe sumu yapanya cyangwa ajya Nyabaronga guri kibanza n'ibizarimba yiyahure yidumburemo ngwiki mu Kivu no hari na gaze mwapfa mubyimbye ndawe namumweye gaze tatangiye mugenzi bakise Amira aracyari junior dapolinia ndetse niwe ubageza umunsi wa none niyo mpamvu mwe mutuje nge nkavuga ko mwanyizeye mwangiriye icyizere muri make ubwo uyu munsi ni ngewe wagiriwe icyizere bakise Amira abateguye ngabo ni benshi cyane amazina ni benshi cyane do ngayo utazi kuyasoma yihangane tangarenge cyuyi wani maye samuyi amazina ko tagaragara andaranchanze shawo dani yewe ishusho nani yarateguye cyane ngeza ku rundi kubakaje barakwereka aba bakoze akazi kazambye segosha baje akora na fande Amira bwira tuvugane gatoya numukobwa nirwanye nziza mugenzi we bagiye muri mission wese yavunaguritse 导致重要的物证丢失 追了这么多年的线索 kaza kapfuye hejuru yawe 完全中断 neteka uruhomba ibi niki 出了一张面具回来 从现在开始 gwari uyu munsi 你的工作 urahagaritswe genda uryame nta kintu ushoboye 知吧 urahagaritswe by'agateganyo abaye suspended akazi kapfuye hejuru ye nigute bimucika nigute ibyihebe bitakoze amafunzo ngayo yakoze bimujyana boro sebye tuvuye hakurya tuzakuru ku ruhande mugenzi umukobwa yashinjwe icyaha cyiki cyo kuba ari indangare abantu b'abakobwa bahi Kigali biyi minsi bose ni indangare ntago ari mwese ariko ndavuga bamwe batamenya aho bataha naho baraye naho bacuwe ni indangare kandi ubwo ngiye nta muntu ntobangiye amateka mvuza kariho karavugwa kugeza ko bari bicaye gusa baganira nahandi kundi ruhande ndetse myeze gusanga baganaga muzi nk'ubuse bibashye barakize cyane bafite akantu kabo amafaranga barayakoreye yewe sha gose nyoko ndabona umugore nako umugore ameze neza ndetse byatinze muri wa munsi mukuru nawe mukobwa yarahaje ati gose mugabo mukungwanyi gose Yesu na nigitangaza umungwanyi namurize cyane gose zakuba hafi ndetse ntabwo azaza tu umukobwa wawe Sir Jason hajya ni mariage yanyu ryarisha yego papa vanga mariage yacira havuba hanga tsayitegura bagenzi kamera yakahaje polisi kazi yabanje kujya mu kazi ndetse mugenzi mu kazi byazambye yajaga munsi mukuru yaje yambaye neza ariko umubonye yambaye gutya ntago wamenya ko imigeri atera ari uyitera wagira ngo imigeri atera afite ikindi kimuterera Cheruvuye hehe mugenzi afite ngana umukunzi dore gose tantine yakuraka ibyo tantine ni nyina w'agakobwa kaje munsi mukuru katinze ngwino tubonye mukasi bagakasiza afande agashinjije icyaha cyiki cyo kuba indangare ukakaje imyezi nikeza nika Amira yewe hatinze kira gose wakenyuko imbabazi mugenzi ni nyina kandi kindi akira hangaha Lingi ina akantu kagutegura ku munsi mukuru w'amavuko mugenzi w'umunsi anniversary yagize ni birthday present sabagenda mugenzi umupolisi kazi hari amabanga ya government ntamenye ni mabanga bwoko kibibwe yagende mu ivarisi uzegeye mbese maze negura umunsi mukuru wawe mwana wanje none gutuzo uzigeze zanga umunsi mukuru rangiye What happened? The boat? What do I ikwisho sigemye yarwanye barana mukubora ari mu kazi mama bari yanagwe nkoze mbishaka Be careful. itekane ko abaye ntago uzi ko yitaho wa mukobwa we cyangwa ntago uzi ko abagabo y'imisi bashaka acaho Amira Here, Amira. mwana wa garuka hangaha cyangwa unyubahuke uzibyare mugenzi byatsinzwe akagiye asuzuguye nyina n'imbere y'abantu bose babireba nta numwuhumirije emva mugabo ihangana abana bose niko babaye nanjye ubu ngubu wanjye nabyaye bitaruno yagiye kwangara mu mahanga ntago nzi yari ni hehe
有很强 bambwe ko yagiye mu gisirikare muri Zamburi 越南只有大陆 gusa nyine wa mushinga wacu uvanga ntabwo dufite kuhagarika bigeze ngo bafite imishinga barimo ko bakora imisinzi imishinga bwoko ki 只是啊，在应用方面有些地方是不 ndetse rwose kumenya ko rwose application zuriya mushinga wacu zifite kuba zahagarikwa 我会大力支持。 zagufasha muri byose ndetse ngufasha kugira amafaranga uyabone byose byatsinzwe ubwa Jacques ku ruhande n'umukunzi we ameze nk'aho atavuga rumwe na nyina no mu kazi byanze gusa urabizi baravuze muri Bibiliya ngo umwana azatase na nyina asanga uwo yakunze ntabwo njyewe mbeshya niba nyina na se bashwanye umukunzi arahari 还有安姐的情绪稳定， yeza azakurana n'umukunzi we baganiramo 那个 party 是他们特地为你 ati rwose uyu akarema mama umunsi mukwe uteguriye wowe kuba utahabonetse nk'umubyeyi biramubabaza 有大家上来， ariko ntacyo ndahari nkanjye 安姐的情绪会失控。 ndetse nukagira ikibazo mpari barakunda imyezi ni Jason na Amira sheri ko kuzahaba ndahari nge ndahari kugeza isesenyutswe urumva niyo bandasa nkapfa nzagupfira iruhande bagenzi rakundanye umukobwa n'umusore ni Amira nande na Jason ndetse gose ntabwo byatinze urabizi bya filime ndabatembereza iminsi kicuma mwicaye ahangaha amafaranga mwamaye ninagwira twe tuvuye hakurya sasa mugenzi aha ku ruhande harahande ku kirwara bahari 老 Q 被人暗杀，冒充者抢走了样品。 ndetse bavuga bati already Q yayishwe hari ahandi byasanga mu bahawe hatangwa raporo ndetse gose usanga uhabwa raporo ni Rukundo muzehe Rukundo dawa mbwira mumenye ko byaga byakunda ibyabuze byose mu bigarura nta na kimwe mfite kuba nabura byose bize ni muzehe nukagaragara ndakubwiye urupfu harabo rwabuze aho baherereye ngo rubajyane burundu ndagira ngo operation yiswe Hurricane operation yose mugume mukire muri gahunda nayo ntibure filime sasa ndetse yewe mwana wanjye vanga ndaje ngoherereze ubufasha bw'ingabo zigufashe mu kazi ndakohereza ingabo enye muzehe kugira ngo imipango yacu yose ikorwe mu ibanga abasinzi ni bande ba filime sasa 知道，老大。 yego afandi yesa yego nyakuba yewe dawa arashwanyuka iyo tuvuye hakurya tuzakura uruhande harabazaga imodoka ngizo imodoka zifite amasura ni nk'abana b'abantu imodoka iri aho ngaho nka piano nawe undebere mugenzi ngiyi imodoka ntabwo ari piano w'umuporono diusa n'undi ndetse mugenzi ko bakaje nakubwiye ibyishimo so na nyoko bakwimye jya umenya ko byanga byakunda umukunzi azabiguha kuko yagatashye iwabo yasanze uzi gusanga iwanyu saa 2 amatara yose yajimijwe yinje mu nzu wabo kwa se na nyina sanga hazambye reba filime sasa nakubwiye urabizi nta filime nyambazani na ngo masondeke niyo mpamvu abarebye sange bazwi harimo iki itandukaniro bazana filime ziki z'ikinyagihumbi turimo ndetse ahangaha yasangiza ngo muzafashe amashusho bakubita se isi yarahambiriye ndetse isi yari yarashwe arimo kureba na nyina hari gacitse intege mugenzi filime nuko tuyitangiye bakise Amina muntu uri hanze ntabwo nzuri mu biki gira vuba filime cyatangira ndetse Junior da Polimia yakicariye yabagaya ku ruhande David yewe David 你帮我查一下我们家小区 wamfasha ukandeba kuri monitor yacu mu rugo kabe byabaye amasaha 24 byabaye byose mugenzi amenye ibyo byabaye wabona ibiki hari abinje mu nzu ni bande 尽快 gira vuba wamfasha 我待会帮你做事。 sana ntacyo buretse gato rwose nyisera ya telefone byose umuntu yize amurebere ibyabaye wabona ibiki masaha 24 yahise za kuhande anayimbunda y'umupolisi kazi ukora job ya government ibyatinze ije imodoka yiwe na shiriwe Jason cyangwa Johnson urabizi nge murancanga abantu muvuga ngo ni Johnson Derulo ni Jason ngo ni Johnson Derulo kayakagiye n'umukunzi we ati hangane namave guhangayika no worries urumva amuna shida don't worry amuna problem sheri byatinze angaha bamuhaye amashusho yose yabatwaye ababyeyi be batwaye nyina ari kubanza isatakize 走去我爸实验室 cyangwa se abaye nta kindi mukobwa yaje ku kazi kasi aho sakorera bageze hanga basanga ari paritse ba filime sasa urabizi kira filime nafashemo byanga byakunda amayobera yo arazimira ntayo bageze aho sakorera basanga imodoka paritse hanze ndetse indani aho sakorera muri laboratoire
mugenzi w'umukobwa ari umunyasiyansi scientist. Hari abaje gutegamo ibisasu byo ngo ngo basibanganye kira kintu kirahanga. Banabo ko bakahinjiye. Bageze ahindana abanye muzeya yapfuye aziriki. Urabizi buriya iperereza naryo bararyigira. Muzambaze nge nakoze muri FBI. Nabizi muri FBI ariko nakoze muri Rwanda. Biki? Ako nkawo mbaza ngo nakoze ryari kweri. Wowe ubonye igihugu gifatwa urahanga urya neza urya mukagarama. Twizo twaciye umusenzi we. Uzimbeho yo mu birunga wa muhamba we musenzi. Binje muzindani byo mubishe mindani. Hari cyakomye menya ko byanga byakunda hari umuntu. Urabizi ngo hari umuntu nihabura uruntu kuntu cyangwa uruntu. Kenshi hari umuntu hanuka igikara. Uretse nyine nkatwe duhumura nka Yesu. Nago faya kandi nakije wawe mbere batari yase. Urabizi ko fatiwe indani mu murima abaye gisambo. Aro bahuriye indani nuko areba bane gasanga ha bomboni inga bizimya matara inga bizimya nako umuriro aramwataka banye nziza kobwa vayo umusore yewe haka bagona bazo bagira nahuri indani n'ikihebe bazi ni cyande uyu ngara avuga iby'abandi tu aravuga byose tu yajanga kora iki yajanga gushaka iki aravuga byose yewe nagutoranya atangira gushya kandi yo hahiyanu ngaha amazi araza atangira guserera imbere y'akaryango aravuga icyo akora ngaha n'iki bakise amira kombi indani harimo igisasu baratinda ngaho bose bapfe niyo gahunda gupfa kwabo hari igisasu ni shwadiru kuba gaseye muri batari yase bataravaho ibarugara igikapu bapfa igikapu kimereze baramubaga arahusha ubwo ndwanye nziza cyane n'indwanye yaminiya sheri tugende hagiye guturika yaramutabaye ugatsima cyari kimwije mu jisho cyewe gicaho gitwarana cya gikapu muri ihangana turacyakomeza cyakagera igikapu cyacu harimo igisasi indani amasegonda yo nimbarwa abarabona ngo byatinze bagende ko bakerekeye laboratoire ndimo guturika umukobwa ntabwo aramenya isaha maraziriki amafilime sasa umukobwa uri ahangaha afite imyaku ntabwo isanzwe ukaba gasohotse hanze ndani haraturitse we na sheri wiwe Jason ko bakageze ku muhanda mucenza caho ajyanye n'igikapu ntabwo bazi yashaka kimwe laboratoire yase umukobwa yaceho na moto filime sasa barabizi ngo nta kaburi inkomoko ibintu byose biba muri iyi saba ari impamvu byabaye cyangwa sa ku ruhande hari abazanye nyina w'umukobwa nyina wa Amira ndetse hamwe byose kwa kamuzanye niho haje na ya moto ngo byanga byakunda abo bose aro bahuriye wa moto ariko yakaje yazanye ibyo byari yatumwe n'ibyandiko documents komeza ukora akazi kawe aho ko bakaja ku ruhande ntibaze barahera he ati ngicyo kujya mbere ese data akora akazi nyabakiwe na data mukora ibiki mugenzi wa musore Jason yakoranaga na so umukobwa bose n'abanyasiyanse n'abascientist barafite laboratoire imwe amwe asimwe akora gukiwe na data bwira mukora ibiki ntarinzi 6月30号到底是什么日子？ ese byo ngaramuvuga ngo itariki 30 ku kwezi ni ibiki mu muteganyije kuzakira agaragara bari barihaye ngo intego ko itariki 30 z'ukwezi ntazo ko ariko banza kwezi kwa 13 ku mwaka barimo ngo bihari bizaba ko bari ivumbura urabiza abagore kwivumbura ni kamere kuri bo bari ivumbura nibi yashaka byose agategera danger arabaza gusa gatanivumbura kubanza bamwinginge
sasa ku ruhande baje gufunga nyina w'umukobwa filime sasa navuze ngo muri hangana byose ceceka se fungo munwa ceceka se bafungo munwa ceceka gahambe fise bafungo munwa ku ruhande kobwa nazarahera hehe hari byose mu telefone ya Sonaga naho Amirali 不想你妈死的话，那动起来坏人，我随时会跟你联络。 hari nyine kuminyuzanira mukanya kose nakubwira kandi ubiza ko mbikubwiye ntabwo ziri ibiki gusuvuga meze nk'araho hafi abo byabacanze ntabwo bazi ise na nyina w'uyu mukobwa bapfuye bazira iki nako ntabwo barapfa ntabwo nzi iby'urupfu rwabo gusa nabonye rumwe muri baraswa sasa ku ruhande 是出现了这么大的变故，而你爸爸有不明去向， genzaje gusanga ko nagira babaza bari inshuti za se 研究专案都必须要终止。 我爸 abaza ise yamenye bake ise yakoraga ibiki 到底研究的是 bwira ise data n'ibikiramo ariga muri laboratoire menye aho yemera ajya kumushakisha 我们研究是如何去修复坏死的细胞， ya ise yari yavuze umushinga ko umuntu yajya azura imibiri y'abantu bapfuye no kuntu umuntu yari repairinga cells z'abantu zapfuye 的生长， hamwe umubiri washaje wawusubiranya 将来 nibyo yigaga 也 ndetse anabyigira ku bimera ku buryo ibimera bimwe bimeze nko biboze wakongera kabikabihunyabuzimu bikongera bikabaho 你爸爸的事情也是我的 ibyo 事 amaze 情。 iminsi yigaho 我跟他不仅是工作上的关系，也是多年的好。 urabizi nyina so rwose ntabwo twakoranye mu kazi gusa ahubwo nyina so turi inshuti magara 我是 twasangiye byinshi nyina so uvuze ngo urupfu rwa so ntabwo njye naryama njya gufasha rwose nyumenye n'icyamwishe cyangwa rwose byatinze 回头我 kugeza umukobwa atangiye kumushaka abazi nk'inshuti ze zose 明白。 aba baza kugeza byatinze bajya umukobwa Amira rwose kakavuye kwa mushiti wa se yaje ku ruhande 来了来了，快点快点！ arawe yasaga kuri cy'indege ndetse yaje gusanga inshuti mugenzi baturanye hafi aho ngaho agiye cyo yazibaza sanga kuri cy'indege uko yakaje abari bumwakire amura 你怎么回 ari 事？ umugenzi bagonze 有废物电死！ yaje mugenzi wa nshuti bose David 你的衣 umwe yabaje bwa mbere ati mbwira n'icyabaye mu rugo iwacu masaha 24 yashize ndetse ameze nk'umushiti we ari haka azi byinshi kuri mashini kuri computer mudasobwa ko yakaje kuri cy'indege mugenzi yarageze mugenzi kwa Amira yako mugenzi Amira ageza ku ruhande gusa abo yaje asanga bari bazi ngo aje muri ambiance bazi ko mugenzi aje mu rupfu aje kwaza mugenzi by'urupfu rwa se na nyina nyina yashimuswe ntazi iso yo gupfa ko byagenze bite Jason，这是她男朋友。 umva rwose yani boyfriend w'uyu nguyu reka nawe tumusuhuze muri aho David yarihebye David yarazi ngo Amira bazikundanira yazanye na shiri we ko bakaje bageza ku ruhande 东西来熟人，轻举妄动，后 ndetse rwose 果 byatsinze bafite umuntu bize byeze umwe nyine bafashe David 到底要找什么 munini 呀？ 可能是要找 uncle 的科研成果。 baje bamwemeza amakuru yose bazi yamuzehe mbere ko muzehe mugenzi abura ndetse muzehe yari boss wa Jason 这才是关键。 去哪里找人呢？ bakora imyaka akazi bari bonyine bamenye ni gute muzehe yaba yajyangwe 都没有。 还在艾美拉他爸那儿待这么长的时间，什么都不知道。 我只是他助理。 ndetse rwose Jason avuga ati nta kintu byinshi nazo ko muzibure muzehe mbere yuko agenda Lucy 知道，我们得秘密进行。我得回趟老宅。 ndetse rwose Angamira avuga ati nshaka duko byose tubigize ibanga tubishe Rusi nabimenye mugenzi Rusi n'ubugenzi wabo yaje akora mugenzi ni Amira bimeze nka mugenzi nge ari ndi nyubako ya se yarafite handi yaratunze urabizi abakire usanga batunze inzu nyinshi zishoboka ahantu hatandukanye yaje ku ruhande niho yaje asanga ba David ko yakinje mu nzindani yitangira akazi ari wenyine ndetse rwose aha amafoto ari muza mwibutsa byinshi akiri mutari kumwe na nyina hari kera barakuze aha ni inzu yabo yindi mbese nko kuvuga ngo uyu munsi aha ngaha inzu mbamo i Kigali siyo mfite Cyangugu urumva iyo ntembere yagiye kurya ubuzima kuri Muhazi nsanga inzu yanjye yindi iri aho ngaho yagiye atoye uruhumbu nka sukura abakire ntabwo turi abantu ngwiki ntabwo ubonye imodoka paritse hanze uko imeze se ntabwo wayibonye twegerane bene wanyu gahambe kecwe n'uburoro 安迪 iza kajangaha S 要去临时科考，他又把儿子寄养到我家来。 abyo byose yibutse ndetse rwose mwiza afite amafoto yabonye 他是我好朋友， amwibutsa byinshi 今天 hari uwaza mwiza n'inshuti ya se wigeze gupfa kera apfa asuza umwana 店门口搞丢， ndetse umwana yaje gushimutwa
ashimutwa ari iwabo byateye nyina mugezi nyina Amira kwiheba 疯狂的张铁兄 ni inkuru yaganira byose cyane na se yibuka 还没找到，为此我老婆精神失常，总是打艾米拉。 ati kwe mwana wacu twabuze twari turimo turarera Amira 我总觉得跟某些人有关系。 mwana wanjye byateye nyoko kwiheba niyo musema mfite nyoko itakabura gushihura 自从把艾米拉送到寄宿学校， niyo mpamvu nawe wize utabana natwe uwo mu kigo cya boarding mugenzi yiga rwose abayo ni inkuru yibuka mugenzi ya se ntabwo yarazi byinshi kuri se 不但凭来控， ariko afasha akanya byige urabizi hari abantu usanga amasaha menshi babayeho batarabanye n'ababyeyi babo ugasanga umwana ayiga gardien yabaga muri interina primaire muri interina secondaire muri interina university byo birumvikana no kujya kwiga ubayo n'ibyanga byakunda 为了保护温， ugasanga ntago sonanya ko bakuze nk'umwana bibyaye imyaka gwazi byinshi kuri wowe 才做出这个决定。 bageze ku nubwo yarameze ibyaze kuri se n'ibintu bikeya 这就有线索了， hakabe n'ibiki 找人吧。 nagateka gukora ubusa dushaka n'iki tukamenya ko uyu muzehe kumusaza mbere ko yicwa hano ba tunaje myese gwazi ni bari bari bashaka mugezi kicishe ise w'umukobwa arahangamye za kunafishusha amafite amashusho yakiriye 限你5天时间，阿基放下来换你母亲。 ndaguha iminsi 5 kugira ngo nyoko mubohose cyangwa nzamwice aha mugezi bakoma bano nabo barebe ntabwo azi ise na nyina bagiye bajyanwa n'iki gusanga myese David ni haka 开工， yewe tugire bashaka ku ruhande David afite agakundi k'ababandi bakora byose bose bahanga kuri mudasobwa ni bahaka 把这张放大。 afatanga amasho bakemye bari n'ibacyo barabyanza barabitunze urabizi biri akenshi amasho y'amazu nganga y'abakire umenya ngo iyi nzu ifite design myinshi ameze nk'izabandi bose 查出这个广告牌的位置在哪？ reba iyo sign ngo nyuma ni yahe sign cyo kiroroshika turebe twitunze barashakisha kuri machine kuri mudasobwa 还有，查出这个披萨店的分店地址。 undebere abantu bazana izi pizza nabahe pizza delivery company tangiye pereza byose pereza ryabo gace gace kuvuga byamucanze ntabwo yari afite byinshi arazi kuri se na nyina niyo mpamvu ahangaha yifashisha iby'abandi ntabwo nawe n'ababyeyi mugezi babanye ngo hari undi mwana iwabo bari barareze baramubura bituma mugezi na Amira avuka nyina atamwishimiye 激发器是 cyangwa se byatinze ko bakerekeye hari abo barangiye 激发器是看合成纳米浓缩的卫星镭射装置，可以通过镭射 cyangwa se ko bakaje 激发细胞的活 bageze 动， na Jason 这农业的发展。不过 yajya myanza mbwa ko byinshi kuri company ya se ibyo bakoraga 现在还在研发的。 byari uguteza imbere ubunuza ubuhinzi n'ubworozi 那个看板当中，3号公路的 ndetse myanza banavumbura 可等高级 byinshi ku buhinzi 基本上可以排除。 在剩下的2个广告牌位置周围，查出附近披萨店的地址，得到他们的送餐范围。 gusa hamwe se mwenzi babonye cyo cyo bahira undi kimwe nta kindi bari babonye wese company yazanye za pizza aho ya mashusho yafatiwe bari boneje Amira kuri telefoni niyo company bari buhereho bashakisha uwafashe amashusho ayaha mugenzi Amira kuri telefoni babonye aho ateretse mugenzi kwa pizza imbere ye bamenya ko byanga byakunda ari company igomba kuba ikora izo pizza niho baje modoka nizo nizo kinyejana izi modoka muri Kigali zifitunza abantu bake cyane zitunga umugabo nkanjye zigasiba undi 出来了，2个，303和 reba ku muhanda 303 mane 999 hafi aho ngaho turiho bijyanga bya kundi company ikorera ko bakaje bari mu iperereza barakora nk'abapolisi bageze ahangaha aho bazi zasinye na ya company twara pizza bamenye ibyayo naho yohereje ibyo yajyaniye abandi ku munsi barahageze urabizi ubundi amakampani asobanutse usanga kila kintu cyose bacuruje hariho adresse zo bagihaye uve ku byahangaho usanga buzu bw'Ikigali bwose bucutikiranye nta adresse nta code makajya ngo uze ku muhanda manuka hafi yo kwa mutwe ngo kati buryo ujya ujyanya kabanda ni uri bunsange reka abandi ni ku mibare 绿蛋平时 hafi y'agasoko ngo nuzaba kujya hafi y'agasoko kanyakabanda ngo urambona ngo nda hafi y'ikiraro reka ibyo naho byabaye i Burayi byarakemutse no muri Aziya bamabye address baracukumura n'inkubaga nyinshi bagenzi be bakora ibintu ntabwo government bizi cyangwa sa ku ruhande wa mushiti wa Amira Rusi arahamye mu kazi kana none
niwe yaje asanga na bagenzi be naho yarahaje iyo atumiwe ahantu nk'ahangaha ntabwo yanga gusa afite ibibazo byo mu byibuke sarabo baje bageze kwa mushiti wase wowe umukobwa 我忘敲门了。 ha boss yangana rwose nagiye kubanga umuryango kubera byagenze bite 晚会现场已经布置好，15分钟后该您讲话了。 afite kuvuga ijambo rya 15 gusa uzakono uvuga ijambo ryateguwe saba ndaje niyo bigeze wazana inshuti yasohoka gakobwa ndetse hafi aho ngaho harabahari abo nta muntu bizeye biyemeje ngo kila muntu wese ufite aho yarahuye na so umukobwa baraperereza bitunze ndetse rwose ngo ni Yesu na David kubakaja 我们俩什么关系？ ese umukobwa wari musibingana iki babaze kuzanye nawe twakundanyira cyanya munini cyakundaga mugeze Amila ariko cyamukunze bigana ntago byashobotse uguye wowe kubakajanga indani Mira nawe yaje hanagira ko yiba mukobwa navuze ngo mwitonde filime iranga byanga byakunda harimo afimeze guca byose baza gusobanuka 喂， yewe Amira uranyumva 现在抓紧时间，马上进入到他们的办公区， yava sasa ugeze wihutango vuba ntuhatinde 直接到108层。 imiryango yose bigo inzu ufite yose irayifungura injiramo indani 哎，你出去！你别干扰我工作行不行？出去！ 快点带我。 哎呀！ kamera yakaje aha mbere bagiye byanze ibyatinze baje ku ruhande banya kuba Willy niwe muntu ajya kunyuzwa korana na se ese umukobwa baramwinjiriye Amila 电梯间里出来吧。 ngira vuga ngo ntuhatinde 阿米拉，你听我说，现在 ndetse nabona haje abarinzi babiri barimo kuza aho ngaho uri berekera aho werekeye baza witsimbe agakobwa ni ka Amila ko bakaje n'abarinzi bangaho abasekirite bari mu kazi baza bagana aho kari kamenye ko wari umushoramari mugeze mu kazi ka ari uyu mugabo wise Willy nawe ubwe ntabwo bamwizeye dore yitsimbye tekinike ziragwira nta muntu yizeye byanga byakunda inshuti ya se ubwayo barayihera baperereza 以你现在的位置，医务室就在你楼顶上方左手边的第一个房间。 baranza ujya mu cyumba kiri hafi yawe ibumoso 接受。 barushakira kumbe hafi aho ngaho bari indani bari indani mu cyumba aha rwose byapakirwaga bakaje nyeze gusa ku ruhande arabahari bamwese Andrew n'amazina nyakuri tumuzi nka Mishima muri Black Sheep Affairs Mishima yaje muraka yego nakumva boss boss njye unyoreje hanga ngo nze nkorane nawe filime sasa abana abandi kundi ruhande muzi mwindani 让我从今天开始 yamwe gwere umunsi ngo njye guhora inyuma ngo singa ntukajye usiga nanjye singa njye ngusiga amuvana mubyo yambaye byaye kutera umva yabakeneye kuba hafi yanjye cunga ibyo wambara nanga nambara gukibigiza abigize barara nkawe baba star bisimbe kunda David ndakwizeye baje ku ruhande bamenye ko umuntu nyemeza wafasha nawe uyu mugabo baje ahangaha kuri mudasobwa kila kintu cyose barya kopi bamenye yapangaga biki bigenze na sawa gakobwa ndetse nimba harahuriye n'ibyo zibyo byo umukobwa akoraga byamvuye mu kuba yakwicwa cyashakisha bakise Amila reba indani tangiye kwibuka ，David，我把资料传给你。 umva byose naje bukohereza yango David yavaho yitegure kwakira ndetse rwose ahangaha bamutumiye umunsi mukuru na Amira umunsi mukuru nasimo kuba wajya mbere ntibazi ko we ari indani
arimo ararya kira kintu kopi arenzwe cyane ni kwa nyako ba Willy bamwise ngo ni William. Amira 现在你的时间仅剩下1分50秒 usigaje mutumwe wonyine kugira ngo ugende vuba vuba satara gufata akajanga bamuguyeho sohoka midani yaje gushaka amakuru bamugwaho ariko nta kuryama nta gutuza umva twinjiriwe sha twinjiriwe over kampani ikomeye cyane binjiriwe tayari nimba binjiriwe ntabwo winjiye ahangaha hasohoka bose bavayo yewe yafashwe reba bamuguyeho gira vuba baduzi bose dutabare saa tugende. Amira yaje kuneka ariko yaje kuneka nubwo ari inshuti ya se ntago bivuze ngo bamureka ku gihugu cyapfe kugenda. Yaje umunsi mukuru nk'abandi bose umunsi mukuru yajemo yihinduye yinjira baje kuperereza ndetse akira aho ngaho aka Andrew Rini bamwise tumuzi kamishima abandi ndani mu nzimwe ahuriye mu ndani ba filime sasa ba filime Andrew Rini n'agakobwa sasa mnyeze Andrew Rini ukuna rwana ameze nka wa muntu warwanye na Amira bwa mbere ku muhanda karwanaga ni wowe wa wundi waje yambaye isuri tari yameze mask sasa ku ruhande baruko kaje gutabara bazakoranyemo bari mu mwijima ni Andrew Rini na Amira naka Andrew Rini muzika mishima naka mishima bana mask ndaramwanjira aramucika tamonye mu maso bari mu mwijima gusa ko bakaje indani nyamunini byamucanze arimo aragwirirana kamera yakamanutse polisi kasi bane rabacitse nibaze yaje gutora iki faya sasu ramurasa manutse izo ndende inyubako ndende yavanyeyo parachute mutaka yavanyeyo parachute ubwo mu gifaransa parachute parachute ngo ni parachute jero muhanda wakayikase ayikase yinjira indani ku mibare nagutiza bagezo byo kumutabara barerekera na David bamenye ko kuneka ko nta gutindamo barahera ku bantu bose bari inshuti zase umukobwa sego sa ku ruhande ari ndi yazaga mugenzi wari bisonga nimishima Andrew Rini amasanya kuri yaje akundi ruhande filime sasa araparika undebere filime bitonzi Amira ubanza havuye kuneka byanga byakunda hari akantu tu ko nta kuntu babonye ibinjire ngo bamurase begera bigeze kuri amugeze kare kagene badafite biceka naraho bashi nawe yaje ku ruhande aho yagiye bwa mbere habyo yari yahavanye urabizi perereza no gukeka birenze bikenewe 那个水工了得的是维利集团里的律师 John 没关系我帮你继续追查 ati rwose ngo na perezida kuri ya company bisengwe ni wiri group y'abazo inshuti ya Sony ariyo yakoreraga naje no kuri no namenya na avoka wayo niwe namwigaho 什么线索 bize biti biracyancanga 我在海平路呢 我知道 tumenye zara hangaha 金三街 hari uwari mnyeza vuga hafi batingiye kumande wa hapingi bikangamo oyu afite mnyeza gachupa kanyeze ko yari atwaragwe kanso HD902 ibyo yibutse ntafite kuryama gusa ukara aho hafi batangiye kumwigaho hari ya moto twabonye bwa mbere yageze muri laboratoire ya se niyo moto kimugendaho cyamukurikirana aha afite n'ikimenyeze yahaye akazi ni ikipe y'abasore bo binkubaganye kuri mudasobwa bamushakira amakuru yose ndetse arawe yaje ahangaha hari aho sehoze abika amabanga muri Bank of America urumva Banque de l'Amérique ngomza mu gifaransa afite byinshi atarazi kuri se kumva uko agenda batangiye kumukurikirana uyu mukobwa ashobora kuzaba impamvu abaje ni benshi bari bazi ngo barica se bagakobwa ko karyame katangiye kubigaho
nikaramenya isi yapfuye asirikira agakobwa nika Amira ende Amira hafi aho ngaho nta tandukaniro bimbwiye fa ko bataramina mwene Hamuduni na Humudu 我知道你爸爸在实验室里面有一组常用的密码。 ati nza amapassword menshi so ajyaga akoresha muri nuza muri laboratoire kandi tugerageze hano bahaye kugerageza inshuro 3 sasa Jason yari Somambike wase w'umukobwa code ya mbere yaranze password shyiramo anniversary yanjye birthday yanjye turi nabidakora iranga baje muri bank yari mugenzi yagiye gukama amahanga yasoga kobwa gusa araba kujya binzi baraho hafi no yacunga 选择放在这个位置。 ntibaramenya muze yafu yasiriki bagiye no muri company muze yakorera yakoranaga nayo babuza amabanga yari yose munyeze yagiye cyabaha cyabahereza urabizi perereza kenshi no gukeka sura za ku ruhande yatangiye kubara ku rukuta ubuntu bwose munyeze bari muri bwa foruti nabwa safe abaze bwose munyeze burana nusa nuko nuko nzete table periodique table 主要的元素就是金属铀。 ndetse avuga ati muze amaze bishiga kuri isotope ya uranium 238 ni umuntu yaheraho urebye mass number yayo yadufasha imibare yigize mass number yayo bagize amenyese nayiranga mass number amenyese ya uranium ku bantu biza ngo murabyumva bize shimi abatarabyize bo mwihangane mupfe muri injiji murakahamba dukomeze filime kandi mujye mu kinyosho gardienne cyabacanga baracyabara amenye amakode menshi mugenzi muzajya akoresha muri laboratoire yose n'icyo yakora 4排是金属铀没错。 byanga byakwemye mu muhungu gatandatu ari uranium 有的序列号是多少92 0604 92 baranga aracyagwira kira kantu kose batomboje bakipfa gushyira amahanga baba hanshuro zingahe 3 byaremeye ndafunguka sasa gufungura muri ya banke y'ibanga harimo imbunda nakandi kantu hazi nagace umukobwa afite umunanga hayizera sheriwe ni Jason urabizaje umukunzi asimbura ababyeyi ariko nta cyaha nkoze ngwiki wa muhamba wese mama ari kwa nyina funga hangabye suje bonye midani harakantu karimo suzi nagace sheri tubiguyeho we haro gusanga iryo uguyeho ari bwari bikwica urabizi ngo hari ikintu umenya ugapfa utaragira aho bagera motari yaraje arabataka raka filime sasa ko babonye na kubakora indyango ndi kobwa nirwanye nziza motari ayimuvanaho mparame motari bakoranemo mwitonde sasa bajangaha ni benshi bari guhiga umukobwa bakeneye bujya afite nambura umukupfa we naramubaga umukobwa baga umusore motari sugamire bahuye baserera fata moto ye urabizi sasa tugende nayo tuyibe babonye boro muri banke bereshere motira ahangaha n'imenerezo barayurira boro barimo barahiga byanga byakunda n'indyango rye muzeho baza akazi yakoraga ari akazi katoroshye bwabyo arazi barakurikirwa ibyo bavanye muri banke nabyo bwabyo n'indyango rye ndetse abarimo kubagana benshi abahiga umukobwa n'abageze ubwabo ntabwo ari bamwe nabwo barahanganye ngo amashyaka ahiga umukobwa nayo ubwo yarahanganye baje ngo bakora nabo n'abageze nabo bahunga bakurikiye umukobwa arimo arahigwa n'impande nyinshi umukobwa baraferi gatoya abandi baragira yewe abambere barasigara hasigaye imwe w'isura subwa biranganye n'umukobwa hasigara Andrew Rini tumuzi nka Mishima ari Black Sheep Affairs yaje muraka kugira ngo uyu ni byanze mission uyu munsi iranze cyose cyo nagoze cyavuga nesinzi cyavuga imbere ya boss kandi barakurikira bono bakaje imbere yari yitambise n'ibindi kamyo bacamo faya aba nabo nibyatinze bayipareka gihuru
hapo abandi barerekera yewe umukobwa arahangaha oye ntibyatinze gutanga raporo mbi kwa shebuja tanze raporo ku ruhande gusa atanga raporo ni kwa sekreteri wo kwa Willy Mzee William nyiri Willy group kobwa nagarabanya mu isi yapfuye aziriki na nyina aracyashimuswe hari ibyo yatumwe ngo minsi itanawe abigeje kwa kubashimuse se kandi tsanga dore sasa nuwe yakunze ubwe n'umugambanyi Jason ubwe n'umugambanyi umukobwa azengurutswe n'abanze nk'ururimi afite abanzi ninga bakabavu urabizi buriya ingurube n'inyamaswa ihigwa n'abantu bose ariko zinyamaswa yaremwe ikaba ihigwa n'amadini ni ikibazo tayari arayimutunga naramenye urupfu rwa se none n'umukunzi yari yizeye ubwe n'umugamba ndakurasa anyuze saso hafi y'ugutwi amwerekeye ko imbunda afite itarasa intoryi cyangwa udushyimbo n'amasasu mpereza ngaha urabizi ngo hari ikintu umenya ugapfa n'imvugo y'umuvandimwe w'imurenge hafi y'akagari kubita zana ngaha ngo wizere umwana w'umuntu avumwe muri iyi si nta muntu ukizerwa ubundi kera bajyaga bavuga ngo ibanga ni irya babiri ariko muri iyi minsi ubwo ibanga ryawe uba umutumye kujya kuritanga uba umutuma uretse ko nanjye nta banga wambitsa da ibanga se wowe ryakunda niyo kwibikira ariko remerera nge waba urimbitsa ngo ndibitse mu bingana iki nanjye narivuga da ngeze ramugambaniye ndetse n'ibyatinze dore sasa myenzi ya bora bavanye muri banke aho muzeya ajyaga bikuze utwe myenzi twese tukamubanga muri Bank of America bakazanya ku ruhande kandi na Jason mugenzi wabo ngo bise ngo ni William nyiri Willy group ubwe nari umugambanyi ati rwose musore mu myaka yose umaze uhangayika yose uko inshuge kwa yavamo ikintu gifatika abafilme bitonse ugiye horo zikana uko ise w'umukobwa ukunda ari wishe so ndetse rwose wivana ibintu by'inkundo z'iyi minsi abakobwa bose b'iyi minsi bose ni indangare nta nkundo zikibaho genda uruhuko uryame ko icyo wihaye gukora icyo witumye kugeraho kigezeho intego yawe bagiye rwose uyeshe umuhigo kagahagurutse yasigiye ahangaha muzehe boro nako nawe nagazi bora se ni boro ikora iki agiye asiganga na kontake ziwe ni kontake se rwose byatse ku ruhande hari wasaga ni sekretari wande wa muzehe William niyo twabonye ahabwa raporo nande na cya kihebe baciye ku isura cyari kizi kiri kuri moto kwagasota ageze hano hanze musore mwiza cyane tayi rwose nawe urayibona arahagarara abandi bose akabasumba ariko ni umugambanyi guhamba nako ntabwo yagambanye urabizi mu by'iyisi ngo kira muntu akurura yishyira naho byarira mu nda yundi Martin abosi 飓风行动最后期限已到 operation yacu ya hurricane ifite kuba yatangira 进展 ndetse rwose naguragira hugira operation yawe naguragira wigeza 也终于出现了 ko rwose jya witonda ndetse ubwo bakagana byose ndani mugenzi muzehe William na secretary mugenzi kubaganira uhanga unguko yakashe nayo yashaka kwanje gutura contact ataye mu nzi ndani muri biro ya William 从现在开始 gwera uyu munsi 我接管你的全部任务 bigaragara ngaho abari hejuru kuri twe bamo kuba bakina kugira ngo bari raporo z'akazi 你别以为 cyega ntabwo nkuzi nzi byinshi kuri wowe 人底和艾瑞的死 urabizi ntabwo uzacika kubera urupfu rwa Andy na Eric wishe impfu zabo zose zazibazwa yumva ari hafi y'umuryango ni Jason yikanzemo ko gacaho ngo hari abari hejuru bakeneye ko raporo itangira ya hurricane operation ndetse gusa ku ruhande mukobwa kakaja ku ruhande yatangiye guca amafoto areba y'umukunzi we umukunzi wakoze iki wa mugambane Jason niwe muntu yakunze yihari ubuzima bwe bwose yibutse ukuntu yamukanza mukanyisha amasasu ndetse uyu nawe yaje ku ruhande ni Jason yikanzemo hari amagambo yumvishe indani baganira avuga urupfu rwa Andy na Eric ataziri bande 艾瑞偷了你父亲研究的成果，才导致你父亲跳楼自杀的。 yibuka mugenzi wose yaganira na muzehe William wamureza avuga ati musore mutoya 身边监视 hari ibyo nibwe cyane na munshitangiye wazo ari inshuti magara bitaga Andy cyo bigarure 现在还觉得安迪的死有些蹊跷，丢子自杀怎么可能？艾米娜，有炸弹！ bageze amina nawe hari ku ruhande yibutse byinshi
umuntu yatabaye kenshi umuntu yitangiye niwe muntu umugambaniye ariko uyu nawe ahari yatangiye gukeka amababa shebuja ntago amushyira amakenga yaje gusanga shebuja nawe ugameze nka afite atanga raporo atazi ni hehe filime sasa ndetse ngo afite operation mbese ngo ni hurricane operation atazi ni bwoko ki sasa yahari mnyazi ni Amira haje David mushuti guki haje David Amira aracyari amafoto menshi yibuka Jason ukuntu yamwibye umuntu yizeye ngo azamuba hafi hey, my friend is abantu b'iminsi mnyazi ni bibazo impamvu nge baho ndahangaha utambwira ngo dusezerane ngo tuvanga umutungo tuvanga ibiki urashaka umugore akaza yikoreye ishashi yatagatana kamyoneti yuzuye ibintu sha ntabyo twavanga reka iby'iyi minsi ni indyankuryo umugore aramushaka akaza yikoreye ishashi nako envelope urumva yajya gutaha mwavanguye agatahana kamyoneti yuzuye ibindi akazaza yitwaje hirigise yo kubitora ndetse rwose neza ku ruhande baganiraga 多年前 Barton 害死了你的父亲 bagenzi ni Ruzani Jason nawe amushita Ameritaga Lucy avuga ati no kuri inshuro bigaragara nka uwishe so wihoreye 有一张图纸对我们很重要帮我们找到 gusa nagiye dushaka cyagishanya kindi cyabuze nacyo nenyazi kuri twe nicyo cyazo yo tugutume 还是人 ndetse no kuri inshuro insisi yose kubona imenye ko wirekuje nako wisitagaragara rubanda batachikutsikamiye esuranyizera filimi iraha 只所需而已把包里的录音带拿回去给你老板 Maggie 把一个包交给了杰森没想到一直躲在我们背后的那双眼睛就是 Maggie ndetse nyine gusa kundi menyese kundi ruhande abari baje mnyizwa hapuranga muzehe sasa mnyezi wese ngo ni Andrew Lini tuze nka mishima yari nyezo yasa gutanga raporo kwa Willy bigaragara ngo mnyezi na ubwari umpagasi wa Willy avuga ati Maggie yamaze imisa dupereza ngo tujye twari tuzi ndetse Maggie yakorana na Jason zengo ntago Jason nabwo umuntu mukanya kanya yamwizera ndetse mukomeza muzika ni Dr. S ne turamukeneye mwitonze ayo mazina menshi mwumva arimo kuzamo mwe mwihangane nge byose murabizi nimwamaye uburenganzira ngo mbasobanurire nimwangiriye icyizere nuko mwashira rero hunguka kandi hizewe nta ku ruhande Amira amenye kunyasa nta kundi atanyeze gupereza ari wenyine afite umugabo unyasa mwari buhereho abapagasi bose ba Mr. William bagiye guheraho ari mukazi wenyine gusanga aha ari birimo kuba byakorwa sazi ni biki 终于知道你们留这个口干什么用了。 ese neza bakora 成功量产复制 bameze neza afite ibitego muko bavuma imiti bwoko kinzina sindamenya neza 说话 arabashizwe indani 说话呀我是 purple ndetse mnyeze ko sanga muganga uhari niwe muganga twatangiye bwa mbere hari ivarisi yibwa ya leta nazi ivarisi bwoko ki 你为什么把他们关起来呀 we rwose kama bavuga ngo what's the problem what's the problem what's the problem what's the problem quel problème hari byafunguwe ni imiti yakozwe nazo imiti bwoko ki ndetse harabayisuzumiweho filime witonze bashyiranga hano muganga wifukoze indani baramufungirana bashyira igisasu imeze nkaho bigeze ari store imwe cyane zano korerwa imiti inabikwa haya company ya Willy Group yamuze William bajya gakoresha Jason hari ibyimuwe batangiye kwikeka mu banaho ubwabo sasa ndani kamera yakahinjiye yafashe amakuru make yari afite yagiye guhera hari wenyine Jason yamutengushye na nubu ntabwo aramenya isi yapfuye asiriki gusa mnyeze ko ari umuhanga mnyazo bijyana mu scientist yaje ku ruhande bamushitwa bakoranaga tugende nkurikira arabenye sasa ndani bigaragara ngo abakoresheje ise w'umukobwa nabo ubwabo barajya ngo kuri mutwe sokoza akazi ko bamurimbure babanje kurimbura ise bagakobwa mnyeze bitaga muzehe Eric none nabandi batangiye kubahitana ko akajemye za kumwe bari basigaye yo uranjyana he wori hinde bwira what's the problem ke problem sibas sasa abanyasiyanse kenshi bari ibyo ari insanga 在我这里肩不安全有你保管我比较放心 cyangwa se byatinze bazana ibyenzi byemwe bari babonye
babiha Andy ngo abike Jason. 安排后续的工作。 gusa ntabwo Jason byakizera shebuja bamuhaye akazi ibyayo ngo abike niyo muntu wamureze wamubaye hafi. hari imiti yahawe ngo abike bafime bitonze wowe byanga byakunda byose araho bihurira gusa twaye imiti bigaragara ngo ari ubwitwazo bane bamurangiza mageresha sniper ntibamurangiza yazanye imiti ku ruhande gusa imodoka arimo indani bari kuyibamo kwa barayikurura sasa ku ruhande ati Magi ndagira ngo komeze gose chunge Martin numara kwakira icupa ry'icyatsi Martin mumurangize ntabwo ngira ngo Martin abe imbogamizi muri operation yacu bisango ni Hurricane operation Hurricane mu byategwe imbere hose ndagira ngo umungu wa Andy muzane ahure nanjye kukirwa 是凭自己到手 yego nabyumva 马上导计划 rwose nakwanga ko mubwiye nago ntinda 尽快把Daisy找到这是我们控制 Jason 的王牌 shaka Daisy vubanga azadufashe mu kazi filime sasa hari abarimo guhabwa raporo ku ruhande sasa ku ruhande kwa Amira hanga afite ifoto 有这张照片 kwa muganga bisengo ni what's the problem kale problem hanga afite ifoto 你怎么会有这张照片 ifoto ni ifoto tuzane yiki 这个事情我给他们做成了可他们非要杀我呀 atabajenga nao kale kwesho bashaka kunyica baramora iki what's the problem kale problem baramora iki tatizo gani muzee hanga abana bose byabacanze barabona urupfu rwa muzehe isoga wa Amila ruri mu benshi barugendaho muzehe Eric ariko ntabwo baramenya pfu yaziriki ndetse Andy nako Jason urahakura nabeze ngo yakoreshejwe yaje aha wenyine yitonze nk'umuhanga aribaza ndi muzehe yapfu yaziriki nimba uwo bakanagana ugamureze atatari umwizerwa 背后的秘密就能查出 Martin 的真实身份 ati ntwara kumenya ibanga ry'iriya kampani ya Willy ryo mu guteganya n'ibiki tumenya 维利集团 aho duhera 远程操纵的虚拟的一个服务器。不过现在我 发现每次他进入的时候都有一个新的 IP 地址， ati rwose ya kampani ya Willy imeze nk'ibyo byose bikorera ahantu ku kirwa hitaruye 最有价值的信息。 ndetse imeze nk'aho ubwabo byikoramo ifite abandi bayikoresha remote control barabyumva ngo ntabwo bakwakiseza ngamugeze kuri ya kampani muze dogite muzaranga aravangiye n'umuganga bibye uko nagara gakobwa Dr. Ace ye dogiteri Ace bamwita Ace nagare Ace y'umuhumetso ingene Ace y'intuza ya bwana abakinnye amakarita murabizi Andy kene problem nyezo agucanga ko akasata myiza afite amajwi bishemo umva meze nk'undi mukano dilemma asubiza metonze ahanga haje gucanga akasata myiza kasata meze nk'abandi majwi afatiwe kuri kasete arimo arumva Jason Andy nifite ikibazo meze nk'aho ibintu byancanze ndi munabwiye mu kanda dilemma nimba maze gutanga ibyo maze kuba nageraho ntabwo nzi gutera butanga raporo mu baturenzo bari hejuru ya higher laps kandi bana nabitanze nanone umwana wanjye w'umuhungu ari mu biganza byabo mbaye mpfuye ndakeka bizabazwa Martin filime sasa OK 我现在进去了 sana cheka najya ngangerageza sasa ku ruhande bana barabahari ndetse barahangamye zo bagiye mu gucukura cyane bacyamenya bashaka kumenyera ya kampani ya Willy Group ikorite ndetse rwose aha ngaha hari amashani babonye bita ngo ni Dark Union byose bameze ngo babunze ubumwe gusa bw'umukara ati rwose ubwo munsi kampani yacu ya Dark Union cyangwa ubumwe bwacu bw'umukara bugiye kuba bwabona ubwigenge Amira 他们的私服务器内 meze nk'aho mbonye amakuru rwose y'ibanga ko bameze nk'ari byibe gusa gukorana na kampani ya Willy Group 这帮恐怖分子好像在研究生化。 bimeze nk'aho bavumbuye imiti gusa none imiti imeze nk'aho kwicira umubiri w'umuntu bacteria 好的 sana cyakomeza rwose komeza iperereza umekomeza raporo 那还能发现其他什么 niba iki rwose ubonye nacinyoherereza sana kibazo 给我一点时间 rwose gusa mu akanya kaye gato nkwereke bana abanya ko byanga byakunda byose ruzingiye he muri ya kampani ya Willy Group 今天安迪的儿子在花店 ndetse nawe ahari yatangiye kuva byose ubwo umwana wa Andy yaburaga umuhungu wa Andy ni wareze uyu musore wamuze bisemenyeze ngo ni muzehe William nyiri w'ikampani ya Willy Group 是要抢我父亲 tangiye kwibaza 老于主是 umwana avuze ko yabuze ubwe yashimuswe na se mwenyewe ngo idata yaranshimuse ajya kundera
nanone nawe kandi bamaze kunshibuta yari yarananze ngo bandere. Sasa ku ruhande kwa mzee William tumuzi nka Andy mwenyewe afite abana afite kuba ya raporo sanga afite boro bibye ntabwo turamenya ibore kuri iki. Hari filime nyinshi zitandukanye, hari filime zibasanga ngo ube ushoza gukoresheje ubwenge bwawe na zimwe abantu barwana ngo PPP bapfa ubusa oya. Sasa yahara cyategereje. 你给我评评理， Yemi mpamvu 为什么要杀我？ abantu benge baramura iki? 你给我评评理，他们为什么要杀我？ baramura iki? Ubwo sare byatinze. Aya telefone Amira yakiriye. Karawe yaje ku ruhande. 把我妈送到老宅东。 Arabamuhamagaye. Twatangira avuga ngo nagire vuba iminsi 5 nyine yahawe abazanire borose yakoraga ni bwoko ki? Nayizana. Barekura nyina. Ze ngo nyina niwe nyine usigaye ise yishwe. Gusa ibyo se yakoraga byari indyankurye. Za ku ruhande. Aro baje kumuha ni nyina. Baramuha nyina bajyane we. Ko yakaje nabwo aje wenyine. Bajyanye nyina abanyazo basigaza umukobwa. Filime yitonze. Hapo barimo kuba yacunga nyina gasura kwa motari babaza isura. So umukobwa kwa kamuzanye bamaze kumwanyina haje Andy muzeye nyiri wiri group bahoze ari shebuja gakobwa nako basaga gakobwa. 想到我们在这种场合见面，不过不是我要的结果。 Ati kwese ngo mbibaye ko nyene twaburi anga mukobwa mutoya turabuye mu nyuma nanyeba kwa masaza akicumye hana Jason ari Jason afite imyaka nk'amufite babonye hari akana kari karashimuswe kera ati byose byapanzwe kuva cyari ubugambanyi ari ubwitwaza afite ngamye zishaka kunakiriye ni Jason nyime sasa ndetse Amira herereye mbere yakagiye hari uwohereje Jason amashusho nazi ni bwoko ki gusa Amira afitwe ndetse afitwe na Andy nyine wiri group Jason yakurikira ntabwo nzi Jason nawe aho nana amashusho gusa hari abamoya amashusho yaho umukobwa arimo kuba yajyanwa ndetse bigeze umukobwa kasha netari yamenyese kanuza ka necklace kwijosi hari ibyari ndani kwakaje hari abamoya amenyese amashusho umukobwa arimo kuba yajyanwa barakurikira none sasa ngo Andy nako bigeze Jason barakurikira shebuja wayakoreraga yamenye ko shebuja yakoreraga nawe ubwo ari umugambanyi nta kesa ke shebuja nabo ubwabo n'abagambanyi naka Jason binawa hari ni Amira yirwana ngo ibicyuma kaka ibicyuma nirwanaho tanya ku mugongo yari imbere bari inyuma ye faya mapine hasi ya kabineti pine ya Daihatsu umukobwa niko yakaje Amira y'imindani umukobwa yaparitse nabi uyavayo Jason amenyaho Amira herereye ndetse amenya ko yari yizeye wa mugabo wamureze yarazi nka se ubwo n'umugambanyi yaramubeshyaga yatangiye kumukeka Amira yagaparitse nabi kuyacaho yaramutaba yakomeza kucyamiriza imodoka iri imbere yeretwe ba Amira reba yamenye ko Jason nawe ubwo myese ashobora atari umugambanyi yarakurikira yagambanye atabishakaga sasa imodoka yarakurikiye nayo ubwayo yaparitse nabi Jason ahagera sasa ku ruhande gusa byatinze Amira yahawe nyina
ndetse rwose nyina wamuzanya ku ruhande z'amana cya David yaranga indani yara ku ruhande bahageze biteguye kare cyangwa se ku ruhande ku yakashaka mugenzi wawe wenyine ni Jason yamenye ko abakoranaga nabo yibeshye ndetse amenye ko umugabo wamureze ubwe nubwo ari se umubyara wari nka shebuja gambe yaramwihakanya mushina akajya mu cyo kumenye isubyara yapfuye mbere hose ari umwibyarira we mwenyewe ndetse amubeshya ko urupfu rwa se rwatejwe na se agakobwa se aka Amira byose yamubeshyaga 没事带回你家干嘛？ sasa ku ruhande David ejo ari wamuteye ashimutanye nyuma yashimutanye na Amira 我也是好意嘛。 ibyanchanze bamujyanye namutanye muri rwanye sanga abantu batera nazi bagere mu nzu ni bande batamujyana banguse ndasinzira bese gatoya sanga ari umuntu haje 躲起来！ nyanza kandi ka Lucy gashite ka David John saru waje ni cyoho tumuzi nka Andrew Lin Mishima 手机也不接， sheri watinze he hashirimo se musiga mukora ibiki ibisi yose ntabwo kiboneka 他是谁呀？ uyu ninde 你老板死了，你知道吗？ cyangwa nagamenya ko navuganye na shobuja 这是要去哪儿？ sheri uri mu biki urakora ibiki ko gawe nyine wamuketse ni Lucy bamenye ko nyase we Amira yaje asanga muri uyu mujyi niwe yaje asanga ndetse n'umwe wake ku kibuga cy'indege amwakira ari kumwe na Nuza ari kumwe n'aba Jason baramwishe bagabo ziranga bakamwishe uyamukundaga baramwifukanye bamwishe ni Lucy bari bamuvumbuye mukazi razwi nka Magi bari amenye ko nyase nawe ubwe afite ahure na Amira kimyenzi cyarabaye gusabisha umukunzi wacyo nubwo bose ari byihebe baramuhora ko yavuganaga na Amira na Jason nyamanera David areba David byaramucanze iyi ntambara ni yoroshye ni ryankurye ibyo bahanganye nabyo nta mikino ihari ndetse uyu nawe ahari byamuyobeye ntabwo aramenya mekano kandi mugambanye ninde tangiye kwibuka 前进小岛基地，然后再配合计划。 yibutse umunyazi mukuru wa polisi wakoreshaga ba Amira maze barakoranaga 相信我，你的选择是正确的。 ati musore mutu ushaka gukorana natwe yahisemo neza akiranga utangiye kudukorera akazi bari bamwegereye hari amabanga leta yari yibwe ndetse n'imyese y'amabanga n'umusibiza mu kuba yazira Amira na famiye ye nibyo muzehe iswaka Amira yari yavumbuye uko yakaje ni Jason n'ubugambanye hagati y'abantu ubwabo gusa byose bifite uburiye na leta abaje byabacanze umuntu wese avugisha yose amarapfa ntabwo baramenya abarimo barapfa bazira ibiki bafilime sasa ndetse uyu nawe ahari yaje gusanga bakoreye ubwabo yaribeshye uwamureza ze ngo ni saa muturaga abanyaze ubwo niso waramubyaye David yihebye yetuza oya habinza ko telefone yarasonnye hello ye ni wowe genzo barakundana habaye kutamenya yevuga sasa kuvuga ngenzo ngo vuga nishyuko cyukwa nta cyangoze wumva ko uravuga nta cyangoze cyukwa avuze ngo iki akora iki ngo vuga speak ako ugeze ibibazo kuvuga ko abona inuna hafa ugareka nta cyangoze ntanga nsha amabere nyivuze kivuzwe yasikegare we uzashinja ibindi cyukwa ya nuko vuga urinde sheri ni wowe arongera nuko yaje akomeza Amira
yamenye ko byanga byakundana na Jason ubwe yibeshye. Urabizi naho byabaye ko umuntu ugukunda mutandukana ngo ejo njya gutelefona kubaza ubusa. Byanga byakunda bishoboka gashaka kuba yisanze yibeshye. Izaja ku ruhande gwiki? Mureke. 你工作恢复后，这2个人会协助你的后续行动。现在 ndetse rwose byatinze kugeza Mira yaje kunyuza ko yakufasha kuno kwa bafande be mu kazi ndetse bwa bafande ko yaje gusanga ibyo bwa mbere bari bibye hanga baramagaka abizira ufite aburiye n'urupfu rwase ndetse rwose bafande amakuru make afite kwangana nabo ubwabo bamuhamye cyane ibyo bafite nka polisi bari baragezeho ko iriya company ya Wiri Group meze nka ari company ufite ikintu handi yakorera mu kirwa utazi ni hehe yakomugeze munsi mu kirwa byatinze yarerekeye ni Amila za ku ruhande baje gusanga iriya company ubwayo ifite abandi bayikoresha bakorera mu mazi niho yerekeye ni Amila kwakinjiye amazi nimba hari ikintu cya mbere kivuramye ziriperereza kandi bikora abahanga kumba ku ruhande niho hano unyeze na Jason yaje ibyo yasanye hangaha niyo miti yari yakozwe muri laboratoire gusa kuhaza ko afite amenyeza monetary yari yaje yambaye yawe na afanda ya polisi afande kibweceri 你父亲的事，你不但报了复仇， musore muto rwose uhoreye urupfu rwa so 还为组织 ndetse rwose ukoze akazi kadahambaye ukorera company yacu organization kumba ku ruhande n'abafande bari baje gusanga Mira baramuhoye ubusa niho rukenewe nambara zirani zoroshye abandi basaka kuri cyakirwa kimwe aho Jason yaje azanya icupa ririmo imiteri yavumbuwe naramenya imiti ikora iki arabahateye byanga byakunda uyu muturi inote urayibwa n'ibyihebe ndetse ryari ibanga rya government nimba hari ikintu leta yibwe ubwayo uzengo ntabwo byari byoroshye ibyo se umukobwa yakoze ibyoroshye baramurangiza kuga yivira ni Amila anakora akazi wenyine nta muntu yizeye ndetse rwose ku ruhande hari abari bisemyeze ngo ni Dark Union abahuje ubumwe ariko bunyaze bw'umukara Dark Union baricaye ndetse ku kirwa kimwe nanone hasa nuko byahabera harabahateba muko batego nawe niho yaje ni Amila ari kubera inama niwo ngo hari ibirindo bikuru byose bya company ya Wiri Group nanga yakorera yajyaga ikora igaragaza hanze muri rubanda ariko ifite abandi bayikoresha bakorera ku kigo munyezo kukirwa kwibanga bari abivumbuye ariko ntabwo baramenya none muri kano gake bavumbuye agashya bwoko ki yakirwa taragira byinshi bamuguyeho kobwa aho kubi mbwa y'umuntu yabimva banyikazi aho kubi mbwa y'umuntu yabimva bikagira inzira yewe turakumva over Roger that 人接应 Amila Yes sir yewe Uze yarapfuye yarashize ko ntabwo bira kuva ku izima ngo atange abandi barye ku buzima Sere muto rwose cyukoreye company yacu tuzabikwitura impamvu twese turanga uyu munsi tugiye kuganira kuri ya operation bise Hurricane operation ndetse kuri tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo tugiye gushyira hanze Ebola igezwe kurusha izindi most up to date Ebola virus ndetse tugiye kuyitera mu nce zose z'isi ya filime sasa uzi ko za virusi twumva hano hanze zakozwe n'abantu sha
自行。 turatera abantu bake iyi virusi bo baragenda bayitera abandi maze natwe umuti wayo uyivura vasini tuzawuhenda tuzakosha kubo tuzawuha kugira ngo bawugure dore filime sasa sasa ku ruhande kuri cyashirwa kimwe uyu kakaje ni Jason akazana karangije abahaye ibyabo bari bakomye virus Ebola gusa ni virus n'umyenzi ifite imbaraga iri up to date urabizi virus za cyane ntambaga zifite no bari bakoze virus y'igikatu ndetse ifite imisaraba 8 imwe kwinjira nturare gusanga habari ko cyashirwa kimwe mwereka arabunye abakozi ba William aragorjiwe hagatire kumunsi mukuru amusenzi we faya bano bararasonye komeza akazi kanyu basha turakurambira amusenzi turakurambira agahambi uyu kaje hangaha areba raporo polisi yaje gusanga umuntu wenyine wamufasha nyine government yonyine aje ndi undi muntu amufasha muri byose amarakora 这是威力很大的飞弹信号，要是发射出去的话， ndetse ku kigo byose ubwabo naho hari za missile misile zari zatekuwe bano bakeneye gutera isi yose ubwoba nibyihebe cyakoze virusi ndetse byose bikora bitinze tuvuga ko n'ibisasu bya missile kano kakinjira indani ni agasore ka Andy kamukorera ka William 按照原计划，就在此地区， baratera iyi virusi mu kano gace k'iwacu kose bose banze bahobakire 然后再将疫苗卖到全世界。 ndetse umuti wacu uzacuruzwa ku isi hose bazawugura bakira ahangaha kwa bosi shishishi hari ababinjiriye filime sasa aho Andy atanga raporo we ubwe nabo yabagambaniye kwa muzehe dawa rukundo jisho 我是低估了你。 yewe sha 想不到吧？ naragusuzuguye kumbe kwereka wa munsi ko Jason yarwanaga ntabwo Andy yapfuye 爷啊是公平的， imodoka yinjiye hasi mu mnuza mu manga yasigare muzima 两端。 上帝绝对不会眷恋你， bamuginga na imana izakujya imbazi gahambi 只能证明你的愚蠢。 niya handi uzapfa 你最终要 Andy yagambana impande zose yagambana Jason icisha isa Amila no kwa shebuja bagara byenze Daka Union bwari ubumwe bw'abanyazwa bakoreraga hamwe bari abahanga bavumbura imiti 埃博拉病毒通过纳米同位素激发之后有多大的威力？ ati nashoboye ko ebunza virus ya Ebola ikora yishizemo nanometer isotope kunibigenda 可你们将 ndetse mwese mugiye kubibona ninga mugiye kumbera hakuno byo gusuzumira ogene ya pigs byo kuba nasuzumiraho shiramahanga sasa ka kantu ibyenze iso Amira yataye muri bank bose batari bazi niko gatamugeze virus y'imbaraga zirenze ubukana arabasogongeza nicyo mugenzi iso Amira yapfuye azira yari yavuye mugenzi umuti urenze w'abana wenyeze virus irenze y'abandi bose bo bari bazi virus cyise mugenzi gusa mugenzi iso Amira we yari yakoze irenze zabo ndetse muri kano kanya ifiswe na Andy zengo nayetera ku isose ikasesekara isi yose izaza imuhiga imushakisha abahe urukingo n'umuti uvura Ebola mba ku ruhande ko Jason yakahaje ni nawe afungiye nyina wa Amila bano barerekeye zengo Jason yari yibeshye Andy wari wamwoheje yari umugambanyi nawe ubwe bawuriye ahangaha bose bongeye guhabwa akazi na polisi kumbaho baratewe bari bapfuye ubusa ibyo se yari yavumbuye bose baziraga yari yavumbuye Ebola iri up to date bari nka zimwe za kera icyapfuye asira ndetse abo bari bakoranye bose barabagambanye gusanga habahatiza ibisasu
ni ku kirwa amasegonda make cyane cyaraturitse barimo indani abandi indwara barazivumbura bakazirema bagacuza umuti bawuhenze byarimba bakaza gukorera ubushakashatsi ku banyafurika turimbe bazabo bano barerekeye bamaze kumenya ukuri kose umugambanyi yamenyekanye bapangiye hamwe mugezi nka Guinea nako mugezi nka Nuza Dark Union bakora umuti n'uburozi bwawo sego sana byatinze bano ko bakaje gosanga fandera bashimira tuzo tumwakoza akazi keza ndabashimira namugenda mwashuranye mukibeshya ko mwese mwakorera umwanzi umwe ubateranya sasa ku ruhande andi iriya company ya Willy Group yaje ku ruhande umutara ufite wowe wenyine akafite uburozi bwa afite virus ya Ebola wenyine abo bari bakoranye bose yari yabishe yabarangije bakuriye hamwe ndetse yaje ku ruhande yimuye n'ibirindiro by'imyasi byo gukoreramo imiti ye yabyimuye byose mu biri mu maboko ya wenyine. Це відео передавалось мережею. Як було з'ясовано, комунікаційні ndetse rwose hanga ko makuru batangaje byabaye ko uyu munsi ku manga yihango nibwo ikirwa cyo kwijwi cyaturitse gusa guturika kwacyo amafi yose yari mu kivu yose yapfuye ntabwo baza amafishwe n'iki gusa arimo araremba hejuru y'amazi cyangwa byakunda ikintu cy'amafi n'umuntu ntabwo cyamurebera izuba bose bahumeka oxygene nuko iyo amafi ica mu mazi iyo abana gaca mu muyaga cyangwa sa ku ruhande barakwereka amateleviziyo yose ashoboka aramakuru yaciyeho batugiye guteza isi yose ubwoba ndetse dufite imbaraga ntabwo dutinye isi yari umuntu wese wo mu isi wawe twataka dufite imbaraga ku isi hose nimba mwabonye byabaye ku kirwa ku cyatsi ndetse n'amafi yose agapfa niko namwe ku isi mwese mugiye gupfa keretse isi yose nitwunamira harabavugaga bavuga ati niba Martin yapfuye ndi wabukora ibi ngibi na Lucy yarapfuye yarabacanze muzehe Martin Karwanga mwe w'ikicisho munyeze yari yapfuye ndetse na mugenzi wa Lucy nawe yapfuye ntabwo aramenya ninde wundi meze nk'abo yatanga amashusho ku isi hose bibutse ko byagenze ko ubwo munyeze abantu bapfiraga muri cya cyumba bamwe bate virus ya Ebola bwa mbere barebye anga kuri miruwari babona umuntu inyuma bati oya arimo utapfuye ndetse basateze bisasu kunuza ku kirwa yawe ugiye hehe ndetse bakiranga ku makuru n'ubwo babonye ko byenze rwose uyu munsi bwateguye umunsi umukino mpuzamakipe hagati y'Agasenyi na Gacanga bikina kuri stade Nyamahoro itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu amahanga yose yahuruye ndetse rwose byatinze bamenye ko iyo minyeze ariyo tariki itariki 30 z'uku kwezi kwa gatandatu barimo wasanga ari wo munsi upanga yapanze ndetse niyo tariki banabonye kenshi yari muri biro ya se wo mukobwa isa wa Amina itariki 30 z'ukwa gatandatu bamenya ko byanga byakona ari wo munsi wateguye kwaza bari wo match mpuzamakipe urumva ya football wasanga ari wo munsi umwanzi nawe yateze ngo atere virus ya Ebola mu bantu sasa ndanyuzwa tanyuze gose ko kugenzura hafi aho ngaho hafi metero 120 niho honyine missile ya agenda ndetse no yabiturutse muri uyu mujyi wabo bari abitonze ahantu bazi missile yabiteretse muri kano kanya ni hehe ndetse byanga banyeza ko mafuko muri ko masharimo kuba yabona yibuka hari foto y'abanyamyezo mbere yo isenu n'undi mugabo bitaga Dr S hari ahantu bahoze baherereye tangira kunyeza ko nguza amashusho akure yitonze ku ifoto ya se ndakeka na hanga ndahabonye bonye ahantu datajyaga ajya gusura ahantu haremeze nk'ari mu cyaro hitaruye nk'ishyamba wasanga ariho bajyaga bakora bose nka Dark Union 足以摧毁整个体育场，数万人的会场，
将会被夷为平地。 Zengo bapanze ngo barimbure abantu bose bari baza muri stade bose kugira ngo barebe match. Yabaye baterwa mu virusi bwa mbere maze virusi bari buterwe. 这是由一帮二 Ije n'ahandi hose 发展形成的恐怖力量。行动时务必注意自身安全。 ndetse abateguye ibi byose ni bamwe mu byose ngo bari bararwanya intambara ya kabiri y'isi. Bari bagiye guhuza ubumwe nta keza kabo. Abarwanya ari abashinwa basigaye bari ibyihebe. Sasanga barimo gukorera bateguye za missile. Nago misile yose iturika urumva hari izindi zitera indwara. Ikaza yagonga mukajya ngo birarangiye iragonze nta kibaye gusa hari byabinje barabateye. Muzehe nyiri William group bari bamuvumbuye. Baje gusanga afite ahandi hantu by'izindi base handi yakoreraga. Ntabwo byari kukirwa honyine. Yari yaje ahandi bakoreraga nka Dhaka Union. Yakoranaga so umukobwa. Faya barahageze. Nta gutindana kuryama. Ndetse aha nawe mizero yaziteguye. Gezerekere. Jinjira ikirere. Nambari ya rota. Barwanya ivuye inyuma nubwo bose bakoranaga na se ariko nta kesa kabo. Sasa yungu hari ni William Muzehe Willy kumbe hano bari bitapfuye byihebe. Faya banisha imbunda tize gatabara kurasa. Fati bido Bauri hagati. Aiwe sasa ndani kubaka hinji ije mu kizu hasi. Ye muri hera bajyamo hagati. Bajyamo hagati. Menya ko byanga byakunda ubazengurutse wese umwanzi wabo arasa. Aya sasa ku ruhande baje nk'ikipe na David byaramucanze urazi ndaza mu nyamato. Barabizi teka bajya imbere bapfakare kumba ku ruhande. Nambara wegenda bana gasore ka Andi ku ruhande. William bashyira asaba pagasibe geraho yareze Jason nk'umuhungu we. Urageze bwa nyuma na nyuma uje kumfata cyangwa uranyica. Bazira cyahanganye ziracyahanganye. Kutanda sasa ndasa warunyendaro we Salama Beach. Nakubaye hafi imyaka myinshi nakureze naragukunze nakwigisha byinshi uzuye munsi. None hano ngimbura mukinga we nise niba mubyaye ajya kumureresha mu mahanga mu baturanye nanje munyazana namushimuta. Nagufasha sibyo ndasasa naramwoheje ndasasa mukinga mudahita hasi. Nera so murezi sasa yuko yakarageza hanga asanga mira yafashwe yibuka gasore kisha mugezi wa Rusi bana yicuma yewe data we. Nikanaga David ihamba ku muntu ihamba ku ndwanyi. Kananga David ingumi nagerageje mfata kuno bana yicuma kimutera icyuma cy'amaguru kwacho nawe yitereramo ke David
为了一个你对他。 ati ntabwo ko wangamaje mukundana none wangambani amutunga imbunda Jason ageze imbere y'uwamurese abikigoryi 对呀， ni mukuri 你们是爱人。 koko mwembe bajya muri couple sha murakundana 把枪放下， shira imbunda hasi muko 要不然我一枪把他打。 cyangwa murasa 放下， shira imbunda hasi Imana yaravuze ngo muri iyi si ubigwari byose bizaba ibihombye ariko gice kanda ati Imana yarivugiye ngo ikigwari kizapfa ari umuhombye kaza ko imbarutso nakwitendekaho nimba ari ikigwari kiba kibe ta ku ruhande bamureze nakundi sa nabyumva ntabwo yimba ukuntu wamureze mugeze bari mu nagiye gwitana uyu munsi ndetse amenye ko uwamureze ari wese akuze yarazi ngo umuntu amutoragwe ku ruhande amurira ngurira impfubyi barakwerekana imizari imwe yaciye kandi location yari yashyizwemo kare dore sasa stade Nyamahoro abantu bose bakoranyemo uziyo Gasenyi yakoranyemo n'ingabo hey ku ruhande polisi abakozi ba government barahari shinga ubutasi bw'Ubushinwa bari bakeka abanyazi Ebola mu kuba yakurwa ndetse Ebola ni indwara ihangayikisha amahanga menshi mugenzi yacarangara cyo bagira imbere y'amureze dore miza yengerekerana misile irimo virus na kindi jyanye uyu ni umukino mpuzamahanga mpuzamakipe bano bose nibajyana virusi ya Ebola barataha iwabo bayijyanye amahanga yose ahangayike ufite umuti n'umwe arabaha umuti bamwinjinze ndetse arabaha umuti abakosheje mizero yakaje papa dore ikintu kiraje dore haje indege mizero yarakase banza Amira haruka bigenje kandi aguyanga ku mashini zose zari mudasobwa zase azi password nyinshi zari zase kanzu biragira arayiyobya gusa niyo handi kubiyobye ntabwo bivuze ko abantu barakize bahitaye mu butayu bwa Liberia nuko yagiye mu butayu bwa Liberia na Gabo na Mali na Senegal nuko nabo bafashwe cyangwa se neza kubona ibyatinze Mageza Amira yaje hafi ya nyina ni kenshi atabaye hafi ya nyina kuva akiri mutoya we na nyina bariyunze bemera n'icyaha se yakoze ko yakoze indwara yari bwica amahanga menshi n'abantu basi mugenzi mukugaragara izina rya se ati mwana wanjye wenda ntabwo nagukunze nk'umubyeyi ngo ngube hafi ariko ndetse uri umwana muri kano kanya isi yose yanze amaso w'ikitegererezo pride to the world you know Amila yewe sheri bagenzi araje na Jason bongere zibanire zikundanire Although we cannot find Father's body, but I want to go visit to find. ati mwanya bwe nabona umurambo wa so umubiri we ngo ngushyingure gusa ndashaka vuba nganza ashire igituro cyo kujya tumwibukiraho n'urwibutso rwaho uzashira ibyamuranze yaje ku ruhande hari gashitike bitaga Rusi kari kapfa katazi cyo kazira niki kazira ko binyazi kari kamufashije gusa mu kuba baziranye tuzagukumbura nshuti ndetse aho ugiye uzabe mwiza cyane uzabe inshuti ya bose nka radio 11 hari radio yibunza nka rohumbi yabuze witahamo inshuti ya bose byahiboga hamba ndetse rwose byatinze hana bari bikundana Jason na Amira nabo baje ku ruhande urukundo zirahari akazi faya bagiye habonyine Jason baramurashe zango umwanzi ukibahiga ntabwo araryama umwanzi wo baracyahari hari ugusanga abanzi babo bakiri abandi tutazi cyangwa hari abandi bakirwanya Amira tutazi n'abantu nyabaki mugeze nuko igenze bakitaga Amira karangiriye ahangaha
ndabakunda cyane yari Junior da Prime ngo bisanzwe ninjye abagezagaho Imana ibandindire ndabibye nta filime njye ndasobanura niba irangiye gutyo bizabazindure naho ubutaha bakitaga Amila niko twarebaga ndetse mugenzi Amila ubanza abanzi be bagihari niba uzacikwe part 2 kabiri yayo ubanze hari tu nanjye ntabyo nzi ariko 这是我的母亲，朱莉。No。